Felicitation intsinzi igitego kimwe kubusa bien hari match yo kwishyura ni match donc wakiri ute gutsinda igitego kimwe kubusa ese urabona hari chance nyinshi mwabuze cyangwa police niyo navuga ngo ibihombeyemo mu buryo bwo mu kibuga ko mwakinaga nyine kwa ibonye ntekereza yuko ini match twagomba kuba twarangije muri yawe kuko twarase ibitego ubona bitaratwa muri mita ya mbere ndetse na mita ya kabiri gitangira ntekereza yuko iyo umunsi uzo ko ari mwiza kuri twe twari kuba twayirangije hejuru ibitego bitatu ariko uko biri kose n'insinzi ntabwo ari bibi dufite match retour kandi polisi yego izabitoroshye iyo match kuko polisi izatanga ibifite byose ariko natwe muri uko gushaka gukina byanze bikunze ntizatakamwe na defend ntabwo tuzayiguramo igitego byanze bikunze ntekereza yuko match iracyari 50-50 ariko dufite home advantage tukagira nawe goal advantage ubwo rero tuzakoresha uburyo bushoboka bwose hari ijambo rimwe abanyamupira bari gukoresha ngo KNC imbere ya match ni aratangaza kandi bikarangira bibaye bamwe bati buriya bati ni nazi bati buriya abafite umuntu umukorera mu match ndagusaba ikintu ndagira ngo ukureho iyo ntuza ndagusaba ikintu kimwe please rwose ntukajye ushyira mu myumvire y'abafana kuko ibyo nibyo abafana kamera ndagira nyine ngo tuganire ibanga ni iri uyu munsi ndaganira nk'umuntu utari umufana ndagana nk'umuntu ufite confidence yego nibyo buriya iyo udafite kwizera urugero ngiye ndi perezida ibyo nizera ngomba kubishyira mu bakinnyi bakumva ko iyo resilience bagomba kwigira iyo fighting spirit that's the only thing aperi perezida ariko banze umbwire kuri defense yawe nubwo yenda utari umutekinisiye nk'umutoza ariko ukunda umupira urebye imyaka aperi match ebyiri minota ijana na mirongo inani nta gitego polisi minota mirongo cyenda nta gitego n'uburyo navuga ngo buri nete bugaragara ntabwo babonye ariko noneho igitangaza abantu bakavuga bati nubwo buryo gasogi ushobora kubibona mu mashusho abiri bati iyo biri muri izi match navuga ngo nini yakwica n'umuntu nyine irabikora igakina iyo minota yose nta gitego magana abiri na mirongo irindwi hatari ko ukusanga wenda mu zindi match z'amakipe bitwa ko bajya kunganya ingufu ishobora kwinjizwa icyo kintu cy'uwo mutima bashyiramo ntibashobora kuba bafata ama match manini nayo bavuga ati perezida to yamuhe nka gift wenda ntibahore kuri iyo nyumvira imwe ikibazo gikomeye buriya abakinnyi bo mu Rwanda bose bari ku rwego rwenda kumera kimwe igitandukanye ni motivation buriya match za knockout ziroroshye abakinnyi bari motive kuko ni match imwe ya kabiri kipuka bayikuyemo match ya shampiyona ni match nyinshi no kugira ngo abantu bazagirane iyo concentration kuri match imwe ya kabiri ya gatatu biragoye bisaba ubundi bushobozi budasanzwe ntekereza rero yuko ni perception ni ku bakinnyi gusa ubwabo aba bakinnyi bose nabisubiramo bose basa nk'aho bari ku rwego rumwe ariko motivation n'ubushake n'agaciro babahaye match nicyo gikora difference ndabibona ko unaniwe reka dusoreze kuri iki kibazo imyaka ibaye myinshi uvuga ati ndakijyana ariko noneho ukuguru kumwe byibura kuri finale ngaho ntangariza n'ubundi bavuga kutangaza icyo ntekereza uragarika icyo nakugura cyo finale turayikina reka mugusubiramo ugiswahili kamena bidi kutumbia wembe kumukenge na kumucuna tembo muradi tuchukue kombe ndani ya tumbo ya tembo tutatimiza shukrani asante.